ubyutse ndagira ngo utangire igikorwa cy'itsinda ryacu ry'ikibina kivuguruye ndasaba ko habanza kubaho gusenga mu kugira ngo izindi gahunda zikomeze umuntu witeguye yadusengera noneho tugakomeza mana yacu twongeye kugushima data kuko turinze turinda tutari beza twatwongeye guhurira hamwe turi bazima Arinze bene data baturutse mu mpande n'impande natwe badusanze turi bazima uhabwa icyubahiro tugiye gutangira gahunda turakuraritse uratangirane natwe ikiruta byose twigaragarize kandi ufite imbaraga utubeshereze uko dusenze twizeye ngo murabizi yuko tugomba kugira amategeko atugenga kuko hari abica amategeko bakirengagiza gutanga inguzanyo baba barahawe ku gihe hari abakererwa hari abasakuza ibyo byose muzi ko twagiye tubigenera ibihano mu by'ukuri rero ndumva navuga ko nk'umuntu wakererewe muzi ko tumuhanisha amafaranga 50 umuntu ashakuje mu nama tukamuhanisha 20 ngo umuntu wasibye tumuha gutanga umugabane tumuhanisha amafaranga 100 bityo umuntu watinze gutanga inguzanyo nawe igihano tumuha ni cyo gukuba inyungu mo kabiri umuntu watinze kuzishyura warengeje amezi 3 kuko twabyiyemeje muri make rero nagira ngo nsabe abafite imfunguzo baze bakingura isanduka noneho kugira ngo dutangire gahunda ushize hari amafaranga kwari twasigaranye mu isanduka ndagira ngo twibukiranye abantu baba bayibuka mugende mutubwira umubare kugira ngo ababazi baze kuza kuturebera kuko ariyo umubitsi washaze kutubwira niba umubare kuko mwavuze ariwo ninde watubwira amafaranga asigaye mu isanduka y'ingoboka mu ngoboka twari dusigaranye amafaranga 2,200 yumva rero umwanya ugiye kubanza giye kubanza kureba amafaranga na bitabire bw'abanyamuryango muri rusange nimero ya mbere ndahari nimero ya kabiri nimero ya gatatu ndahari nimero ya kane nimero ya gatanu nimero ya gatandatu nimero ya karindwi iya munani iya cyenda iya cumi ya 11 ya 12 ya 13 nomero ya 14 hari nomero ya 15 ya 16 ya 17 ya 18 ya 19 nomero ya 19 ya 20 21 22 23 24 25 26 27 ndumva bahari haraboramo babiri barwaye uko bari 3 ndumva bahari haraboramo babiri barwaye uko bari 3 tumaze kubona ko abantu bose bitabiriye nagira ngo twinjire muri gahunda rero yo gutangira noneho igikorwa nyirizina kugira ngo habeho uburyo bwo gutanga amafaranga nk'uko bisanzwe rero hano turashaka kubanza kubaza mbere yo gutanga amafaranga ababazi bakaturebera amafaranga yasigaye mu isanduka bakareba ko ahari yose baramukareba
Sawa murakoze. Numero ya mbere? Yewe. Numero ya kabiri? Yewe. Numero ya gatatu na tanga. Numero ya kane? Numero ya gatanu? Numero ya kabiri? Numero ya gatatu na tanga. Numero ya kane? Numero ya gatanu? Numero ya gatandatu? Numero ya karindwi? Numero ya munani? Numero ya cyenda? Numero ya cumi? Numero ya cumi n'imwe, numero ya cumi n'abiri yarabikije. Numero ya cumi n'imwe? Numero ya cumi na kabiri? Numero ya cumi na gatatu? Numero ya cumi na kane? Numero ya cumi na gatanu? Ya cumi na gatandatu? Ya cumi na karindwi? Ya cumi n'umunani? Numero ya cumi n'icyenda? Numero ya makumyabiri? Numero ya makumyabiri na kabiri? Ya makumyabiri na kabiri? Ya makumyabiri na gatatu? Ya makumyabiri na kane? Gatandatu? Ya makumyabiri na karindwi? Makumyabiri n'umunani? Ndimo nakugira ngo twinjire muri gahunda y'abaguza. Aba wowe nawe muzane iri muntu makumyabiri. Ndumva nshaka kongera ikintu ku cyane cy'amasaka. Nshaka kugira ngo nzabone uko niteza imbere kuko nari nagujije igikoni. Umushinga w'amasaka nshaka gucuruza. Yamamera. Hanyuma wowe? Njyewe banyita umusaruro w'umuzimu. Njyewe nashakaga kugira ngo mwongereze amafaranga ibihumbi mirongo itatu kugira nkore akazi ko gucuruza ibitoki, ariko iyo byose nabonye bigenda nazajya mpungukira buri kwezi nkazayabusubiza nyuma y'amezi atatu. Naho nange nagira ngo mwongereze ibihumbi makumyabiri nkesha ubushera. Izina ryawe? Mutamuro Dati. Ubundi nari mwangurije kandi mwangurije nabashije kuyishyura, nagira ngo mwongere mungurize nyine nayishajije kandi mwe mbashe kongera njye ntishenda amajoro kane gutandatu. Undi n'indi kwa Mukamwezi Jeanne, ndashaka kuguza amafaranga yo gucuruza ntiye ncuruza, ariko mu bucuruzi bwanjye ubundi ncuruza intera imwe, ndashaka kongeraho n'agafuka ka karoti n'ibitunguru, ndashaka ibihumbi makumyabiri. Nanjye nitwa Naramereyaka, njye nagira ngo mungurize ibihumbi bibiri negure rimwe uza kwicanira. Nagira ngo mungurize amafaranga igihumbi magana atanu njye kwigura indagara z'abana, negure n'ikabutura yo kujyana ku ishuri.
numvaga rero mwamfasha tukareba muri aba bantu abantu dukwiye kugira nyambere tugomba guha amafaranga mubona uko mubona mukabatanga ibitekerezo vuba vuba tukihutisha kugira ngo tutangire kuguriza abantu urakoze ngewe igitekerezo mfite kuko bagenzi bacu barashaka kungura ubucuruzi bwabo ariko nitwirengagize ko hari n'abandi bakeneye nabo gutera imbere njye numvaga abo twahaye ubushize cyane ko bigaragara ko bashaka n'amafaranga menshi tudafite twahera kuri aba bafite udushinga duciriritse duto noneho nabo tukabazamura cyane nk'abariya b'intebo nuriya ucuruza umucyayi cyayi ariko ndumva umuntu ujya kurya uwo yaguza mugenzi we kuko mu nshingano dufite twebwe turaharanira inyungu nicyo cyifuzo nari mfite sinzi niba n'abagenzi bandi hari icyo bakimvaho ariko umuntu ujya kurya no kugura ikabutura agenda urumva tutajyana umushinga turimo utarimo na nubwo nanjye ndimo mu bayashakaga ariko ndumva twakurikiza nk'umuntu waba wunguka neza tukareba nimba batanga inyungu neza nubwo baba bashaka amafaranga menshi ariko tugashingira ku bantu batanga inyungu neza urumva ariko igitekerezo cyanjye mfite tutakwigwizaho abo bantu batse amafaranga angana gutyo twagasaranganyije umwe akagenda abonaho make undi make ariko ntihagire usigara agize agahinda nk'uwo ushaka kujya kurya nawe arashonda kuko yagasaba agafite uko yigenda rwose nk'uko mubizi ntabwo ikibyiza cyacu kivuguruye duharanira inyungu ntabwo twe dushaka guha umuntu amafaranga agiye kujya gusa ngo birangirire tugwa amafaranga yo kujya kujya gusa ngo birangirire aho n'ubundi ushobora bisobora kuzakugora kutwishyura ntabwo rero icyo ngicyo ari cyo twebwe tugambiriye turashaka kugira ngo habeho kuguriza umuntu amafaranga amuteze imbere agire inyungu ejo azagaruke twishyure bizagire naho bimuvana bigire naho bimugeze ndi guhereza umuntu amafaranga rero ngo ajye kurya ujye kugura indagara cyangwa kujya ngo kugura ubw'inkwi inkwi yagerageza akazibona n'izo ndagara yashakisha akazibona yahingira n'umuturage mugenzi we akaye amafaranga akayabona ariko ntabwo ndumva tutamwemerera kumuha amafaranga agiyewe ugereranyije n'uko mwebwe muri uwo mwuga nkurikije uko amategeko yacu abigenga noneho numvaga ahubwo muri aba ngaba basabye ubucuruzi hari uwasabye kongererwa ubucuruzi bwe kuko yari afite umushinga mutoya hari n'uwasabye nako muri rusange hafi ya bose basabye kongererwa kugira ngo bakore umushinga ahubwo rero ndumva twareba ku muntu waba wanditse asaba ko yatangiye umushinga kugira ngo awukore tukareba ukuntu twamufasha wenda kugira ngo nawe agere ku byo abandi bageze abo batangiye twaza kugira amafaranga dusagura tukaza kubona kubaha mu itsinda turashoje rero reka twongere dusabe abadusengeye imbere n'ubu yongera dusengere hanyuma dutahe ababitse imfunguzo muze mufunge isanduka ndumva dushoje reka dusabe bayita Fideli yamuremye turamushinga ibyiringiro abahana n'amakoperative ubuzima bwa buri munsi bw'amakoperative bahora no mu buhinzi ibijyanye n'iby'ubuhinzi kuko mwabibonye ku gasanduku kacu k'ikimina kugira ngo wenda asobanure abashya baba bari hano yagenewe gutinyura abantu kugira ngo bave mu bwoba babashe kwizigama nicyo yagenewe gutinyura abantu ngo bave mu bwoba babashe kwizigama babashe no kwaka inguzanyo iyo uvuye ku rwego rw'ikimina kivuguruye nibwo ushobora kujya ku rwego noneho umaze gutinyuka ukajya muri sako ukava muri sako ukajya wajya mu zindi banki z'ubucuruzi nk'uko byagaragaye iyi sanduku igizwe n'ibyumba bibiri hakaba harimo n'utu duhago cyangwa udufuka tujyamo amafaranga agafuka kamwe kajyamo amafaranga y'ubwizigame akandi nako kakajyamo amafaranga y'ingoboka abavuga ibyongereza baravuga ngo social fund
Anga akaba arayo kugoboka abantu wagize ibyago wahuye n'ingorane akaba yamufasha mu rwego rwo gufashanya badakoze kunguzanyo zabo. Noneho rero kuri isanduku uko tubibona hari icyumba kinini akaba nakumba gatoya. Iki cyumba kinini nicyo kibikwamo ubusanzwe amafaranga yacu yose. Akakumba gatoya icyo kashyiriweho kashyiriweho wa wundi ukora bubyizi udashoboye kuzabona. Niba baravuze bati tuzatwizigama igihumbi ku kwezi. Akakumba gatoya nicyo kagenewe kuri wa wundi ushobora kuvuga ati igihumbi ngiye munshobore kunyorohereza nkazana 200 nkazana 100 nkazana ngahe ku kwezi naba nayabonye. Iyo amaze gutaha bageze iwabo mu rugo ushobora gusanga umubitsi none wa mubitsi akagira gakaya bandikiramo wa wundi wazanye 200 bakaba bayinjiza hano akagwa muri akakumba gatoya. Nicyo kakumba gatoya kamara kugira ngo wa wundi inama izajye guterana yabashije kuzuzuza umugabane we wose nta ngorane ahuye nazo. Isanduku nanone uko tuyireba iriho ingufuri eshatu buri muntu atunga iye ngufuri akajyana ifunguzo ze zose undi agatunga ingufuri ngufuri akajyana ingufuri ze zose ifunguzo ze zose n'undi ni nk'uko uko ari batatu. Noneho mubitsi tukamuha isanduku itagira urufunguzo ku buryo atabona uburyo yakoramo ngo abashe kwireza ntabwo yanyereza nta kunyereza muri isanduka ndetse abagiye agashaka hari kuko ayimena ariko ntabwo byashoboka. Ubundi kimini inguzanyo igomba kumara amezi atatu kandi nkuko mwabibonye ntabwo baha inguzanyo umuntu ugiye kwigurira imyenda ahubwo baha inguzanyo umuntu ugiye gukora udushinga duciriritse. Ikizi inguzanyo sibereyo kugira ngo abantu tubashe kwiteza imbere. Njyewe banyita Mutarama Maurice njye nashakaga kugira ngo mungurize amafaranga 30,000 mbere ya nkora akazi ko gucuruza ibitoki ariko iyo byose nabonye bigenda nazajya ntungukira buri kwezi nkazayabasubiza nyuma y'amezi atatu. Ubundi nari mwangurije ntanayo mwangurije nabashije kuyishyura nagira ngo mwongere mungurize nyine nayishaje ijerekani imwe mbashe kongera njye ntishenda amahirwe amezi atandatu. Nitwa Mukamwezi Jeanne ndashaka kuguza amafaranga yo gucuruza ntiyo ncuruza ariko mu bucuruzi bwanjye ubundi ncuruza intera imwe ndashaka kongeraho n'agafuka ka karoti n'ibitunguru ndashaka 20,000. Nanjye nitwa Naramire Yaka njye nagira ngo munguze 200,000 negure rimwe zo kwicana. Nagira ngo munguze amafaranga 1,500 njye kwigura indagara z'abana negure n'ikabutura yo kujyana ku ishuri. Numvaga rero mwamfasha tukareba muri aba bantu abantu dukwiye kugira nyambere tugomba guha amafaranga mubona uko mubona mukabatangaho ibitekerezo vuba vuba tukihutisha kugira ngo utangire kuguriza abantu. Njyewe igitekerezo mfite kuko bagenzi bacu barashaka kungura ubucuruzi bwabo ariko ntitwirengagize ko hari n'abandi bakeneye nabo gutera imbere. Njye numvaga abo twahaye ubushize cyane ko bigaragara ko bashaka n'amafaranga menshi tudafite twahera kuri aba bafite udushinga duciriritse duto noneho nabo tukabazamura cyane nk'abariya b'intebo n'uriya ucuruza umucyayi cyayi ariko ndumva umuntu ujya kurya uwo yaguza mugenzi we kuko mu nshingano dufite twebwe turaharanira inyungu. Nicyo cyifuzo nari mfite sinzi niba n'abagenzi banjye hari icyo bakiyumvaho ariko umuntu ujya kurya no kugura ikabutura agenda ndumva tutajyana umushinga turimo utarimo nawo. Nubwo nanjye ndimo mu bayashakaga ariko ndumva twakurikiza nk'umuntu waba wunguka neza tukareba nimba batanga inyungu neza nubwo baba bashaka amafaranga menshi ariko tugashingira ku bantu batanga inyungu neza. Nubwo ari igitekerezo cyanjye mfite nakuze ko mu ijambo kimwe natangiriye akamaro kuko icyo gihe narubakaga nta bushobozi ufite nta wunyereka nta wumfasha ariko mu kibina cyacu babashe kunguza amafaranga 10,000 nongera kuri make nari mfite mbasha kubaka ntera y'igishawuro ku nzu kuko ari cyo gituma inzu ikomera. Numvaga rero ntabura gushimira ikibina cyacu ahubwo turenda no kurangiza kugira ngo turazarangiza menya ariko icyumweru gitaha ariko noneho
numvaga noneho nagusa menshi kugira ngo mbashe gucuruza kuko ayo ngayo ariko yaramfashije cyane ibihumbi icumi ntabwo nari kuhitanye abona icyarimo ariko babashe kuyama mbona no kwishyura neza niyo mpamvu rero nshimire kibira ni cyiza murakoze nandi kibi ni ikintu cyangezeho ari umukene rwose njya mvuye mu gasozi ariko ubwo kibi na cyaraje kivuguruye banguriza amafaranga ntangira gucuruza nenga ibitoki ubu mbese nta kibazo mfite n'urutungo abana banjye bari bapfuye n'imvunja n'inzara ariko rwose ikibina cyaduteje imbere ubu turi aho mu rugo mbese turakomeye rwose ndashimira ikibina ni ukuri bajye bagumya bagisindagize nanjye banzamura nari ngeze kure pe nararwaye bwacya ni ukuri ikibina cyatugira umumaro rwose kandi namwe mutugendera mutureba imana ibafasha ibateza imbere rwose ni ukuri ikibina cyangiriye akamaro cyane nahoze mwumva ko nshaka kugira ngo nungure ikintu cy'amasaka bangurira amafaranga ibihumbi mirongo itatu noneho ntangira gucuruza amasaka y'amamira ubu ngubu naritangije umufuka umwe ubu naringeze mu mifuka itanu y'amasaka ubwo rero muri make ndashimira ikibina nkashimira n'umushinga w'ibyiringiro wabashe guhugura bagenzi bacu bakatugeza ku kibina kuko ngiye namaze kubona ko kuva tubonye abaterankunga b'umushinga w'ibyiringiro nabonye twarabaye abantu beza basobanutse turahura mu kibina nk'uko tukamenyana tukavuga byinshi ubundi twari twaraheranywe n'agahinda ntitubashe kugera hagati y'abantu ntitubashe no kugira icyo twavuga ariko murabona ko duhaguruka tukabasha kuvuga turashimira umushinga w'ibyiringiro kugira ngo ujye ukomeza kuduhaba hafi ubashe kutugezaho ibyiza n'ibiri imbere ngewe ni byinshi nta nubwo nanabivuga mu mbirangiza natangiye gucuruza utuntu dukeya tutafatika nahereye mu kibina cya mbere cyari kitavuguruye ariko ntabwo twatangaga neza kuko twari tuzi ko nta gaciro bifite kimwe nk'uko uyu mumama rero bati baranguriza uwanguriza nakwigurira ikabutura hemwe nanjye nigurira gutwo kwirira kugira ngo mbone uko mbaho ariko nyuma tugeze mu kibina kivuguruye baje kunguriza ndacuruza ngura ikidobo ndongera ngura n'ikindi bukeye mbona biragenda neza ngura si uburoke ndahinga ndakomeza mbese ni twinshi nagengeraho kugeza nubwo naje kugura n'ihene ubironsa abana babiri wa gatatu yarapfuye ubu nayizana nkayibereka ikibina rero cyankuriye byinshi byinshi cyane nk'abanyamuryango bagenzi banjye nanjye ndabifuriza kujya muguza umuntu atajya kwigurira ikintu cyo kwambara nta wundi washakaga kwambara ariko niyo wakambara ariko ukavuga uti nibura ejo nzongeraho na mugenzi wanjye nishyure na wagira icyo abona iyo rero batugurije ntitwishyure ntidutange n'inyungu tuba twisubiza hasi rwose nanjye nabifurizaga kuzagera aho ngeze ariko mugakomeza n'ubundi mukancumbagiza yenda nkazagera no ku bindi nakoze iyi hene nayiguze mu mafaranga y'itsinda bangurije barabanje baranguriza ngura ikidobo ndacuruza mbirangiye bukeye ndongera ngura si uburoke ndahinga si uburoke yeze nguramo ino hene yari yarabyaye abana batatu umwe urapfa hasigara babiri uburyo nabonye ihene ni uku nguku ubu rero nifurizaga bagenzi banjye nabo ko baguze bagacuruza nabo bakagera ku byo nagezeho nabo bakiteza imbere ubu nizeye ko izi hene ubutaha nizongera zikabyara nzaguramo inka